ikaze na none iyi ni video ya kabiri kuboha kano gakapu gateye gutya kameze kugira ngo twarabushye twashyiraho imishumi hano gutya tugiye kwiga ko ushyiraho umushumi ni ukuvuga ngo aha ngaha ko twaboshye hano aha ngaha umwenge ushobora kubona ari hatoya ushaka ko haba hanini ushobora guteranya kugeza hano hano gutya wenda dushobora kuzakora video ya kabiri twagarukirije hano ubundi tugateraho imishumi iyo wagarukirije aha ngaha bisaba gushyira imishumi ibiri wo kuri iki gihande n'iki ngiki ndetse n'aha inyuma ariko aha ngaha twabyo tukageza aha ngaha gutya ushobora kubona wenda hano umwenge ari mutoya ukaba wabikora muri ubwo buryo ni uburyo bubiri ushobora gushyira imishumi ubwo tugiye kubanza kureba buno buryo iyo wateranyije ukaza ugasoreza aha ngaha reba uko twabyanze rero ubwo turashyiraho umushumi umwe tubanza duhindukize umushumi turawushyiraho duhereye imbere ahazajya nako inyuma ahazajya hajya inyuma hano tubona hagaragara hano kureba imizi ubwo rero tuzana mu nguni aha ngaha ku nguni hano ku muhagaze ushobora guhera aho ushaka hano aha ngaha ku muhagaze uko urabigenza rero ngo ushyireho umushumi ubwo turakenera ikurushe n'urudodo ndetse turakenera n'umukasi ubwo urazana urudodo ibyo gukora ipfundo ubona ko bimeze rero tuzana kino gikapu nyine ureba hano inyuma hazajya hajya inyuma tugiye gukenera imirongo itandatu imyenge itandatu ubona ko bimeze tugiye guhera hano rimwe kabiri hano gutya turashakamo imyenge ibiri ubw'ibine uwa gatanu n'uwa gatandatu urugenza rero ahita uza aha ngaha imashini aha ngaha uhima inshuro ya mbere n'inshuro ya kabiri tugiye kuza tubereho hano hanini cyangwa ushobora kuza gutya mo hagati no gutya cumi na gatatu hano hirya inshuro ya kane nubwo hasigaye imyenge ibiri hano aha ngaha gatanu urabona ko bimeze bigiye kuba hasheni imwe yambukire bigiye kugenda ubohera aha ngaha gutya n'ubundi turabona dukoresheje imyenge ibiri n'aha ngaha gutya babiri batatu batanu batanu aha tugarutse hano twatangiye ndahindukira ushobora kuguha imirongo hagati y'itatu n'ine ubundi tugahita tureba uko turi gushyira umushumi ubwo nugera aha ngaha tugiye gushyiraho umushumi usa n'ukomeye urabona ko kino gikapu ni kinini gitwara ibintu byinshi ubwo birasaba gushyiraho n'umushumi ukomeye babigenza rero ahita uza uhine gutya ubona ukuntu bimeze uyu mwenge wa mbere n'uyu wa nyuma tugiye kubihuza uraza uraza winjize kurusha hano gutya hano abantu tuzana urudodo gutya uhite winjizamo ubona ukuntu hahise hamera ubona ko agahenge karimo noneho ubu hishimye imwe kandi tugomba kubona inshuro esheshatu iyi myenge ibiri turayegeranyije hano umwenge uhita uba muto ku mwitu uri kureba kugira ngo ukuntu umuntu ukurikiyeho reba ukuntu bigenda rero utangiye kubaha urabona uraza ahantu urabona ahantu habanza uyu murongo ukurikiyeho hano hano hagiye hari utuntu tubiri tubiri gutya tubiri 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 kuza kugera aha ngaha kuri abigenza rero uhita uza urabona ahantu hari utuntu tubiri urafatamo kamwe mbehe nyabubiri wajya uba woroheje ubudodo uze muri utu tubiri dukurikiyeho hano gutya iyi ni inshuro ya kabiri tuboye bari tuzana hano gutya bitangira bisa n'ibigoye ahabanza uba waboshye utoroheje urudodo ubwo ni gatatu tuza hano ntufate muri kamwe ubwo ni kane bakugiye hano n'aha hanyuma tumaze kuba inshuro ya kane tumubwira hatuje hano tumaze kubona inshuro enye kandi tukeneye kuba inshuro esheshatu gatatu rimwe kabiri gatatu kane gatanu ubwo tugiye kubaha hano tuhano ni tubiri tuma tubiri tugiye kuza tuzi kuri kamwe
nakomeze naka kanya ushatse bakabaha cyangwa kakibarira ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu tugiye kubaha naka kamwe tube turindwi ubona ko habaye noneho tugiye guhita tugaruka hano twatangiriye ubona gutya uyu murongo wa mbere turafunga no kurangiza noneho tugiye kubaha indi mirongo ikurikiye urabona n'ubundi hari utuntu tubiri hano tuzamuye munsi hari utuntu tubiri tukagenda ubera kuko ku muhanda tuno tubiri tuno tubiri kamunaka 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 noneho tugiye kubera ko aha ku ruhande niko koroshye kuko aba yigeze kuri uyu murongo tuzi ugafata kamwe n'abiri noneho tugeze hano tuzifata ka noneho hari tubiri tuzifata kaha turi gufata utworoshye kuko ku ruhande kaba kagoye hari igihe kaba kagoye kugafata tuze hano noneho tubiri tuzifata kaha ubwo tugeze hano gutya iyo bigitangira tuba tugoye kudufata ariko bagerageza niba tumaze kuba hari imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu urabona inshuro ntabwo tugeze hano niba ari utuntu tubiri ni ukumeza noneho hano uno murongo iyo ku wa mbere ntabwo uri gufunga uruziga uhita ukomereza urabona hano tubiri ugenda ufata uko ubona ko ukoreye ugafata ufata kamwe kabana uko turi kubona tubohera ku murongo wa kabiri ibindi bikagenda byihishamo imbere abana ku haba hameze hano na hano barafata kamwe hano na hano barafata kamwe hano na hano barafata kamwe ugenda ufata kamwe kamwe hano na hano ubona ko iyo ugeze iyo urenze umurongo wa gatatu ahandi haba horoshye uri kuhabona hano hano nubwo ukomeza ukaboha bisanzwe nta kindi kintu hinduka nubwo uza gushuka reba utuntu tubiri kano na kano kano na kano kano na kano tubiri kano na kano kano na kano ukomeza kuboha gutya mpaka mpaka nta kindi kintu hinduka bitewe n'uburebure wifuza ni nako turi kubibona ni kano ni aka kajaga gasa nk'aho ari kanini muri tuzi kinjiza hano ntabwo mwaka icyiza ni uko hano ugenda woroshya ubudodo kugira ngo bitegerane cyane waza gutubura cyangwa kwinjizamo bikakunanira kugira ngo ikoroshe utaza kwinjizamo bikakugora kuko uba wagakanyaze ni hano na hano gusa mwaka kano na kano gusa ahangaha gutyo gutyo nta kindi kintu uhindura uretse ugenda ubaha gutyo uzenguruka uzenguruka turabona niba ari ahantu aha ubwo uhita uza kureba agasa nk'aho ari kanini nakugira gutya yego turakomeza kubaha gutya turebye aho umuguzi wacu ugeze noneho ukuntu umaze kuhagana ubu ubyibushye ushobora no kuboha ku ruhande ukaza kuwuteranya kugira ngo ushatse wawuheraho cyangwa ukawukorera ku ruhande ukaza kuwutera inyuma ubona ko mu mizi babyibushye iyo ngo reka dukomeze tubohe turagaruka tugeze ku musozo turebe uko turi bubohe ko turi buwutere ku gice cya kabiri hano na hano hano utu tubiri tuze kuraga tuze kuraga gasa nk'aho ari kanini kanguke aha ngaha rero turi kugera ku musozo w'uburebure twifuza turebye uko bimeze urabona ku mugozi wabaye uraza uwutereho ahagakurikirana urundi rusigaye iyo ugeze hano ugiye ushaka ko utera hano urundi rusigaye uko ubigenza urabona aha ngaha tugiye kubaha inshuro esheshatu ubundi duhindukire tuza umwe imwe kabiri gatatu kane
gatanu gatandatu numara kubaha inshu ya gatandatu babashe nimwe uhindukire jya kugenda ubaha hano munsi gutya munsi tubiri gutya rimwe kabiri gatatu nkurikije munsi tubiri gutya kane uza hano ukareba hano gutya cyane tubiri kane gatanu nikuba inshuro ya nyuma hano gutya munsi tubiri nakuntu hayitambira ubwo uhita ubashe rimwe kongera agahindukira kuba munsi hano rimwe gutya uyu ni umurongo wa kabiri tubahe tujye kubana wa gatatu ni tureture cya shenye gahindukira tuza hano gatatu kane gatanu gatandatu umugozi wacu ubwo urarangiye tugiye kuwutera kuri uru ruhande bigenza rero ntazo uringanize neza hano wumve biringaniye gutya uhita uzana iki hano hasigaye uzishyira gutya nakunaniza kuraza na kimwe gice uze urambikeho gutya nuko bizaba biba bimeze ubwo iyo wamaze kurambikaho gutya uhita uza ukarebesha gutya kuko tugiye no kuhabera bibukiranya ko twaje hano habanza imyenge ibiri ibiri wa mbere n'uwa kabiri hano hagati dufatamo ibiri naho ngaho ku ruhande byose hamwe yabaye itandatu guhita uza kuri uru ruhande rwo ku gikapu hano gutya uhite ufata hano gutya hano uri kubaho uza gutya ugura abashe n'imwe undi uhindukire hano n'ubundi habanza tugiye kubamo byabanza tugiye kubaramo nyababiri ngo ni rimwe tuza aha kabiri n'aha bya kabiri kabiri hano hano hagati gatatu kane tuza aha na hirya tanu mbuze hano hanyuma ngo turasoje uhita ucisha umushene imwe kuri uru rudodo ubundi uruce ubwo buryo burasoje ntabwo bimeze rero ngo mushobore kumaze kugeraho ubwo dukira ahangaha urebye hano uko hameze ubundi utudodo tugomba kugenda uhisha ushobora kubona ahangaha harananutse wenda uteye impungenge ushobora guhakora nawe kugira ngo habe hakomeye hanasa neza utundi tugiye kwinjizamo gutya ubundi twegeranye hano ushobora kuhegeranya ugafatanya naho n'urushinge kugira ngo wizere ko hakomeye urabona ukuntu hameze ukazana gutya washyizemo na twa tudodo ugahegeranya ukaba wazana urushinge ukahadoda wizeye ko hakomeye ushobora gukoresha urudodo rusa gutya cyangwa umukara cyangwa umweru twari dufite umukara nirwo tugiye gukoresha yego rero turakenera urushinge n'urudodo rukomurikiza mu rudodo kuri kabiri hano ku ruhande uhapfundike hano ku mpera uhapfundike nyuma yo kuhapfundika ubundi tuze turebe ko tuhafunga nubwo ushobora kubona nta kibazo biguteye gutya ukabyihorera gutya nta kibazo uri kubona ushobora kuhahindura ukuri ukuntu hakaba neza urabona hano ukuntu twakoze nyuma harakomeye uba wizeye ko hakomeye ubwo hano turi kuhagenzura urabona tuno tudodo turaza twinjizemo mo imbere hano gutya duhite tuzana urushinge tugiye guhana ku mukuru habihereye ahangaha duhite tuza hano gutya hano habanza n'ubundi byahereye injizamo imbere gutya akadodo ntugakurure kose ntabwo wagakuye kose ngo ugashireyo duhite uzana aha hirya hano gutya hano urabona aha ngaha gutya wakujyamo kabiri urabona ko haba hameze nk'aho urahita uza ugacishamo urushinge ubundi ugakurura ugasa nk'akoze ipfundo ntabwo kaba gahambuka tugenda twinjira urabona ko hahita hifunga iyo ukuruye gutya hahita hifunga
tugiye gutangira guteranya. Kuri abigenza rero, ageze hano ku ruhande, ageze gutya. Uburyo bwo guteranya bituma ibi ngibi uri guteranya bigenda byihishamo imbere. Iyo tuza hano hirya, gutya, ndukurure. Tuza nakugiye gutya. Sanukura ugahita ugenda hifunga kugukurikira hano hirya kukurura akadodo tukihishamo ibituza naho tubona ahangaha tumaze gufunga mezi tugiye kugaruka ahangaha habanza leta winjizamo ushinge mo hagati mo hagati umusunike ntangaje mukumva ahoroshye hano ntukurure cyane byise gutya tubonamo mo imbere hano tugiye kuhakora neza leta uza ajyuza gutya hano utararafunga ucishamo gushinga ahita haba nk'aho wakoze ipfundo ahita haba nk'aho wakurya ufate no ku rundi ruhande wongere wakore ipfundo ubwo iyo umaze kubikora nk'inshuro eshatu urarekera uca urudodo kuko wizeye ko wafunditse bakomeye turatse hano wasoza ugaca urudodo ugakuraho urushinge nako ngako gapfundi kano gakora ipfundo ucisha mu nshuro ebyiri cyangwa eshatu undi muto ukagaca ubona ko ntabaye naho urabona ko hakomeye ikiba gisigaye ni ukugenda ukora isuku kugenda ufata utudodo nk'utu ngutu ukazana ikurushi ntabwo ubaha agaca kakiri hano gashobora kuzahambuka ushobora kugenda twinjizamo imbere ibindi myenge ntabwo bimeze bituma hasa neza utagaciriye inyuma ntabwo ushobora dushobora guhita wakora ipfundo kuzamo hano gutya wenda twinjizamo hano tugiye gukora ipfundo undi dute tugaca hanyuma haza gutya haza gutya tugasukurura iducishamo hano ku ruhande yego rero gasoje bibaye ubwo ahangaha turasoje nizeye ko videwo uyu munsi yabanyuze ikindi hano ushobora gukora aka gakapu ushobora gushyiramo agapesu cyangwa akarikira gutya ikindi tuziga tuziga uko ushobora gushyiramo akandi gatambaro agatambaro k'umwenda usanzwe ugashyiramo ushobora kuba ugati wenda karabonera na se cyangwa ubundi ukaba washyiramo agatambaro mo hano imbere kakaba keza kurusha ahangaha yego rero nizere ko bitewe n'iminsi yatunyuze dukore subscribe dusangize inshuti n'abavandimwe ikindi bakunze video kure kuri like ubwo rero naho utahandi izindi video murakoze cyane.